Robya muhororo byubatswe mu gihe cy'ubukoroni hagana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatandatu bigaragarira ijisho ko nyubako zabyo zishaje. Abagana ibitaro bya muhororo bo mu mirenge yabwira muhororo Gatunda Ndaro Nyange na Rugenda bari bavuga ko inyubako z'ibitaro zishaje cyane zitakijyanye n'igihe nabwo zibanyuze ku bikuta byarasataguritse biromoka amatafari aragaragara mabati nayo ubona ko ashaje ari hasi ku masima no kugenda abantu batsikira ni ibitaro bya kera cyane ubwo rero babanje kugira ngo kugiye bagenda bongeraho amandi mazu kugira ngo babone aho bakorera ariko kugezana n'ubu ntabwo mbese byagutse ku buryo abantu abaganga bose babone aho bakorera kugira ngo serivisi irusheho kunoga kandi yihute abivuriza kuri ibi bitaro basaba ko bivugururwa bityo nabo baterwa ishema no kugira ibitaro byiza nk'ibyo bumva ahandi ibitaro ntabwo bijyanye n'igihe dushaka kugira ngo bivugururwe mbese natwe tugire ibitaro byiza bya kijyambere ikintu twasaba ubuyobozi ibyo bitaro bishaje bafite umwanya babituvugururira kuko ari bibi ntabwo tubishaka batuvugururira rwose akaba inyubako zimeze neza ku buryo umuntu yaza akahabwa serivisi nziza umuyobozi w'ibitaro bikuru bya muhororo avuga ko ibitaro nibiramuka bivuguruwe bizabafasha mu gukomeza kunoza serivisi zabo batanga baha abaturage baza babagana turacyafite ibibazo by'inyubako zigomba kudufasha kugira ngo dutangire serivisi neza inoze hakazamo n'inyubako z'imihanda nayo zituma tutagera kuri abaturage no mu bya bigo nderabuzima kugira ngo abaturage tubashe kubaha serivisi yihuse guverineri w'intara y'uburengerazuba Habitegeko Faraswa ubwo yasuraga ibi bitaro akagaragarizwa ko inyubako zishaje z'ibi bitaro ari ikibazo cy'ingutu yabijeje ubuvugizi ku nzitizi zose zagaragajwe zirimo n'imihanda itari nyabagendwa ituma kugeza abarwayi kwa muganga bigorana mu gihe kitarambiranye ndatekereza ko tuzabiganira na minisante tukareba icyakorwa kugira ngo ziriya nyubako zivugururwe batangire serivisi ahantu hafatika iriya mihanda rero mwabonye ni imihanda yo ku rwego rw'akarere RTDA cyo tubasaba no kudukorera iriya mihanda minini hanyuma akarere by'amahire ubu turi mu mwigenamigambi ry'ingengo y'imari iriya mihanda twabasabye ko bashyira mu igenamigambi kugira ngo bayikore za ambulance zibashe guhita n'abaturage babashe guhahirana ibigo nderabuzima icyenda nibyo bishamikiye ku bitaro bya muhororo ni ibitaro byivurizwaho n'abaturage basaga ibihumbi ijana mirongo icyenda n'icyenda mu gihe cy'umwaka Robert Byiringiro Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Ngororero